Bavandimwe, Kristo Yesu akuzwe. Dufatanye kuzirikana turirimba Zaburi y'icyumweru cya 18 gisanzwe umwaka A. Inyikirizo yayo iragira iti: ubumbura ikiganza cyawe tugahaga. Reka turirimbe. Ubumbura ikiganza cyawe tugahaga. Uhoraho n'umunyampuhwe n'umunyaneza, atinda kurakara kandi akagira urugwiro. Uhoraho agirira bose ibambe, maze imbabazi ze zigasakara ku biremwa bye byose. Bose ni wowe bahanga amaso bakwiringiye, maze ukabaha icyo kurya igihe kigeze. Ubumbura ikiganza cyawe, maze ibinyabuzima byose ukabihaza icyo byifuza. Ubumbura ikiganza cyawe tugahaga. Uhoraho n'umunyabutungane mu nzira ze zose, akarangwa n'urukundo mu bikorwa bye byose. Uhoraho aba hafi y'abamwiyambaza, y'abamwiyambaza babikuye ku mutima. Ubumbura ikiganza cyawe